tujye Stakhanova. Stakhanova ni umujyi wundi uvuye Zorate ugahita ugera Stakhanova. Uyu mujyi wa Stakhanova ndimo ndabona ikintu cyitwa ibifaru, ndabona imodoka zahiye, sindamenya neza ngo ibi bintu ni ibyahehe, niba ari ibyahiye bari kuharwanira. Numbaze muri uyu mujyi wa Stakhanova niwe ingabo z'abanya Ukraine zashatse kurasiramo umusirikare w'Uburusiya witwa Lucien. Yes, ndagusuhuje nanone guhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwahageze Uwiteka bampere umugisha. Ndizera ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tujyane mu makuru. Guys, nimuza kumva ngenda nsoma amakuru cyane cyane nsa n'umuntu utuje. Mbega atameze nk'uko nsanzwe nyabagezaho mu minsi isanzwe. Munyihanganire, hari uburyo numva ntameze neza, ariko kwa kundi mba mbakunda kandi mubizi ko ngomba kubazirikana. Avuga ati reka nihangane ndebe uko nakorera abataramu banjye amakuru. Rero mwihangane, ntabwo meze neza, gusa hari imiti mfite ndimo ndanywa, ndabizi neza ko nza koroherwa, ariko ni ibintu byizanye gusa numva simeze neza, ndi kubabara cyane cyane umutwe. Byose biba birimo ibintu, ntabwo byabura, nta muntu ushobora kuba ari yicaye hari muzima ahora ari mutaraga. Ni bake ariko twebwe buriya hari ukuntu biba byaragenze kugira ngo tubashe kuba tugira nk'ikibazo cy'umutwe, cyangwa se ukagira n'ibindi bintu bishobora gutuma wakumva wacitse intege ibintu nk'ibyo. Mwebwe icyo mukora, niba munyemera mujye ku masengesho, musenge muti vidi wacu turamwemera, Imana imukize. Ngayo nguko rero niko bimeze, yewe ngiye kwihuta cyane mbajyane mu makuru. Tujye Stakhanova. Stakhanova ni umujyi wundi uvuye Zorate ugahita ugera Stakhanova. Uyu mujyi wa Stakhanova ndimo ndabona ikintu cyitwa ibifaru, ndabona imodoka zahiye, sindamenya neza ngo ibi bintu ni ibyahehe, niba ari ibyahiye bari kuharwanira. Numbaze muri uyu mujyi wa Stakhanova niwe ingabo z'abanya Ukraine zashatse kurasiramo umusirikare w'Uburusiya witwa Lucien. Kugeza ubu ngubu imirwano yo irakataje, Lucien yamaze kujomba ibirenge muri uyu mujyi wa Stakhanova. Ndakubwiza ukuri, ejo bundi amakuru nabahaye amakuru mbereka ko Lucien yabashije kurusimbuka ubwo ingabo z'abanya Ukraine zari zamukoreye tageti, noneho zigakubita imodoka ye yari arimo ibisasu biremereye, ariko we akahita asimbukamo imodoka iri kugurumana umuriro. Rero aho ngaho yahise arusimbuka, ariko agenda kubita agatoki ku kandi avuga ati byanze bikunze barye ndye, nanjye ndaza kubemeza uko byagenda uko ariko kose. Ntabwo Lucien ari umusirikare ushobora kuvuga uti yenda niwe urimo arafusa n'uvugwa cyane, n'uyu mugaba yumvikanye vuba cyane aho yasimbukanye abanya Ukraine hano muri Leyansk. Murabizi ko muri Leyansk hamaze imirwano myinshi, kandi rwose ubona yuko abo bari kurwana nabo byanze bikunze nta musaruro bashobora kuzabakura. Kugeza ubu ngubu muri iyi mirwano ikomeje aha Stakhanova, hari amakuru avuga yuko uyu mugabo uyoboye izi ngabo ziri kurwanira muri bino bice, amakuru avuga yuko we na bagenzi be bamaze gukora ibishoboka byose kugira ngo bishireho uburinzi. Ndetse kugeza ubu ngubu Lucien afite abasirikare bari hejuru y'icumi, bose bari kumucungira umutekano, kandi ngo ahantu biri ngombwa yuko agenda gutya nta modoka afite byanze bikunze arabikora. Ngo yicishije bugufi cyane, ariko cyane cyane akaba akunda kuvuga cyane inkuru nk'izi ngizi zo hanze ndetse cyane cyane izo muri Ukraine. Amakuru yandi ari kutugeraho nuko hano muri uyu mujyi wa Stakhanova ingabo z'Abarusiya ziyobowe na Lucien biravugwa ko byanze bikunze nibakomeza kurwana nk'uku nguku,
byanze bikunze uyu mujyi nawo abarusiya bashobora kuza kufata bakawuje bakahita bawomeka kuri Zolate. Abandi basirikare benshi b'abanya Ukraine barimo bararwana biguru ntege barwana basa n'abasubira inyuma kandi bari bariyemeye bavuga yuko uko byagenda kose hano mu majyepfo ko nta muntu uzabasha kubanyeganyeza kabe yabashyigura mu birindiro byabo. Ibi ngibi rero iyo ubicishoje neza usanga harimo no kwihamagara ndetse utabizi neza yuko isaha n'isaha uwuhanganye nawe ashobora no kuba yenda afite connection nyinshi cyane zo kuba bakwirukana muri mu bice murimo murarwanira. Abarusiya ni bava Stakhanov bazahita bajya mu wundi mujyi wa Artemivsk, uyu nawe ni mu majyepfo. Gusa ndabivuga ariko ntabwo baraba kuhagera mutanyumva nabi mukavuga muti ndimo ndahanura ibintu bitaraba kandi intambara ikiri muri uyu mujyi wa Stakhanov. Muri Stakhanov ubu ngubu nyuma yaho imirwano ivuye muri Zolate igahitiza hano muri Stakhanov, nta kindi kintu gihari cyangwa kirangajwe imbere n'abahari. Icyo bareba cyane cyane kugeza ubu ni ukubohoza ibice byinshi bigiye bivugwa ko ibi ngibi byari byarafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine. Urebye niba bamaze kwigobotoraho baratangira barebe mu bindi bice birimo Harivoka, Karsinomiansk, Konstantivoka, Kalamatolask, Slovyansk, Karasanyi, Ryman ndetse na Inizium. Ibyo bice byose biri mu maboko y'ingabo z'abanya Ukraine ariko nibyanze bikunze abangaba ni baramuka batsinze hano Stakhanov bazahita bamanuka hepfo muri Artemivsk. Gusa imirwano yo rwose yakomeye ku ruhande rw'ingabo z'abanya Ukraine, batweretse abasirikare bapfuye 15 ndetse n'ibifaru bitatu byahise bitwikwa n'abakomeretse barindwi. Ku ruhande rw'Abarusiya nyamakuru Global kivuga yuko bapfushije abasirikare 22 ndetse bahakomeretse bakaba ari abasirikare 5. Ingira ngo noneho murumva ko turimo turajyana 5-5. Uwiteka nakomeza kumpera umugisha turi kumwe. Bari bagira n'ikintu na kimwe bavuga kuri ibikuru kuri ibi bitero bigabwe ku ngabo za Iran ziri muri drills mu nyanja ya Mediterranean ndetse niya Oman si iyi ngi murayizi nayo babwiyeho ko ari nyanja ya Oman. Nayo aba bagabo bari bafunze inguni badashaka n'umuntu n'umutarabukira muri iyi nyanja kubera imyitozo yabo y'iminsi 3. Birashoboka yuko bashobora kuba bashatse guprofitira abohereje izi drone. Izi drone impamvu zitabashijwe kuraswa ngo bivugwa yuko zishobora kuba zari ziri kure cyane, ariko kandi nuko byari bimeze kose nubwo zaba ziri kure cyane kugira ngo zibashe kurasa zihamye kuri ku bikoresho bimwe bya Iran bari bari gukoresha muri inyanja ya Mediterranean na Oman si ni ikibazo gikomeye cyane. Nabo ubwabo ntabwo babashije kumenya izi drone genda ngo zaturutse hehe uretse ko zije zikabagabaho ibitero. Mu byo bagerageje kwirwanaho ni ubudrone bubiri ngiranga hari bashoboye gukubita kandi nabwo bwahise bugwa mu nyanja ya Mediterranean, ku buryo ngirango batigeze babasha no kumenya ngo izi drone zavuye he. Niba ari mu Bwongereza cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se no mu kindi gihugu ntabwo bigeze babasha kumenya ngo zivuye hehe. Gusa icyo bavuze ndetse babwiye n'ibinyamakuru byo ku isi bitandukanye bavugaga yuko bagabwe ibitero by'amadrone barimo gukora drills. Ati kandi twasaga n'ababikekaga kuko twamariye gutanga itangazo turi kubwira ko iyi mihanda yose yo muri Mediterranean ndetse imyinshi yari isanzwe ari nyabagendwa twababwiye yuko tubaye tuyihagaritse iminsi 3 ndetse tubimenyesha n'amahanga yose. Rero nyati bishoboka kuba yenda harimo ababyumvise nabi cyangwa bakabiprofitiramo bakaba aribwo bashatse kugira ngo batugabeho ibitero. Minister of Defense ya Iran iravuze iti byanze bikunze turakora ubushakashatsi bwacu nitumenya neza igihugu cyatugabye ibitero turi muri drills. Byanze bikunze ibiza gukurikira Imana n'ibiza ndetse bakomeje bavuga ko byanze bakeka ni ugukeka Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika
abantu benshi cyangwa ibihugu byinshi bigiye bikora madrills ariko bitagabwaho ibitero ntabwo turamenya neza impamvu ki ibi bitero byagabwe kuri Iran kandi Uburusiya ndetse n'Ubushinwa nabo bari bamaze hafi nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine barangije izabo kandi nta muntu n'umwe wigeze ubasha kubagabaho ibitero aho bakoreraga madrills yabo aha rero niho habera urujijo bakavuga bati gute se bishoboka yuko Iran ishobora kuba ariyo yagabwaho igitero kandi n'ibindi bihugu bimaze iminsi bikora madrills ntihagira umuntu ubigabaho ibitero kandi nabo bakaba bazikoreraga mu mazi rero ntabwo biramenyekana neza impamvu ki Iran yaba ariyo igabwaho ibitero vuba na bwango nto kibona iyi nkuru muri Moscow bo bavuga muri moscow.com bo bavugaga ko ibi bitero bishobora kuba byavuye muri Syria bikaba ari byo byashoboye kuba ari byo izi drone zavuye muri Syria zikaza guhungabanya umutekano wa Iran nyuma yuko bari bafite amakuru yuko bari gukorera mu nyanja ya Mediterranean ni ya Oman si ahangaha rero niho rwari ruzingiye ariko amakuru dufite amakuru ikinyamakuru gisohoye cyahamyaga ijana ku ijana yuko bitero bishobora kuba byaturutse mu gihugu cya Syria ariko Iran ibi ntibikozwa iravuga iti ntabwo Syria ifite izi air ntabwo ifite izi drone za karundura za kabuhariwe ntabwo bishoboka izi zavuye muri Israel cyangwa muri leta z'ubumwe za Amerika ati bati za Syria zose bafite turazizi ntabwo zifite ubushobozi bwo kuba zarekura mizayiro ikarindigwa ku mato yacu ibikoresho bimwe bigiye bikomereka aho ngaho muri iyi nyanja bimwe binaguye no mu mazi ku buryo ibyo bari bajyanyemo ndetse nk'amato bari barimo gukoresha bayashizeho imbunda barimo bagenda bakora training amwe barayakubise abasha no kubaguye muri iyi nyanja ya Mediterranean gusa ku ruhande rwa Umanisi ntabwo bigeze badutangariza ko hari igikoresho cyabo cyaba cyakubiswe ariko ngo naho ubu drone nabwo bwahageze bugerageza kugenda bunekaneka buri mu kazi kose ibinya hano niho bahera bavuga ko ibi byose byakozwe na leta z'ubumwe za Amerika buryo ibihangange bihora bitinyana nta wamenya ngo ibi byose biba biterwa n'iki gusa icyo nkubwiye cyo ibihangange bihora bikekerana amabinga umwe akabwira mugenzi we ati ndamutse nkubiswe hano cyangwa nkatakwa hano waba yanteye yaba ari uyu nguyu wasanga koko ari byo nta wamenya reka dutegereze turebe izindi nkuru zizasohoka nk'ejo tuzarebe icyo bari kuvuga gusa Iran ibabajwe cyane n'ibitero bigabweho ndetse bakaba banafashe n'umwanzuro wo kuba bagiye gusoza izi drills baburaga umunsi umwe ngo babashe kuba aribwo basoza drills zabo bari barimo ngayo nguko rero reka twiruke turebe n'ahandi mu bindi biri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema.